Nakubwiye nkawe, nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo nagira umuntu uza utamumera ibiryo, ujya uvuga utumye bagenda bamenya ko ngira inda se? Ibyo ushaka kumenya. Nese kutandabuye ko? Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa. Robiongo, bwe mukande subscriber ni Robiongo, yeah. Robiongo, bueno, bayogo mukande subscriber ni Robiongo, yeah, oh. Robiongo, bueno, Robiongo mukande subscriber ni Robiongo, Biongo, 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 mukande subscriber ni Robiongo. Rubiongo, we Rubiongo, mukande subscribe ni Rubiongo. Rubiongo, we Rubiongo, mukande subscribe. Gerere, gerere, gerere! Ariko se uyu mwana wanjye nawe yarananiye, kumuhamagara rimwe, kabiri, gatatu, ntanyumva, ntanyumva. Oya, iki kino kibazo kiragoranye. Buri gihe njya kurya abantu, oya, ndabarambiwe. Njya kurya nkabona abantu baraje neza bari munsi y'inzu basi. Gerere, gerere! Urambaza iki? Bana njye birandambiye, birarambiranye, abashyitsi, abashyitsi. Ni Rubiongo, Biongo, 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 mukande subscribe ni Rubiongo. Uzi ikintu nguhamagariye? Ndambiwe bari abantu baza buri saa sita ngiye kurya, ndabarambiwe. Akoze papa, kuki wanga abashyitsi? Zibasha ibyo uvuga ntabwo ubizi. Nese abashyitsi bagutwaye? Uzi kujya kurya ukabona inyana y'imbwa iraje ngo ije kugusura, ije saa sita. Nese abashyitsi bagutwaye? Ariko umuhungu wagera urabona agiye kunanuka se? Baba baje kurya. Kurya si ibyo bahashye. Nese aho ujya hose uba wabihashye? Oya, mba nkubwira ahubwo sehungu. Umwana wanjye bwerere sinkwanga, urabizi. Nzongera kubona utetebanya umushyitsi hano, yaba ari umwana w'imyaka 5 uje ngo ukamuha ibiryo byanjye nka kumwe ubikora, nakubeshya uzongera kunyinjira mu nzu. Ahubwo mu kanya gatoya uraje ubone nzanye umushyitsi. Uraba ushakaho amahane, uraba ushakaho amahane. Uraba ushakaho amahane. Amahane. Ako mwana, kuki utifuza ko twakuzuzanya? Ako se viye? Sindi so. Kuki wanga abashyitsi? Erega ntabwo nanga abashyitsi, ariko abaza saa sita ntabwo mbakunda. Nawe uzajya ubyitekera. Kubiteka yuu biroroshye, ahubwo ngo Oya, oya, oya! Cisha make gerere, mwana wanjye, sinkwa nga ngiye kubisuramo rimwe nka so. Nongera kubona umushyitsi uzana hano ukamumera ibiryo, murahita mujyana. Mva nkubwire papa, nta mushyitsi nzongera kuzana aha ngaha rwose. Wumva se mwana wa? Yego rwose. Erega ntabwo nkwanga, ntabwo nkwanga. Ntaho ndazana rwose. Nyaruka. Genda ubikurikirane. Ndabikurikirana. Urongera kumuzana. Murajyana, utongera kumera umuntu ibiryo wo mu gasozi. Ako ntahaza namuzi. Uyu ntabwo nkwanga, ntabwo nkwanga mwana wa. Ntiwumva se? Byari bingegeza haga, nkajya kurya nkabona abashyitsi baraje, nkajya yewe bari bangeze ahaga. Reka, reka. Robiongo, bwe bongo, mukande subscribe ni Rubiongo, yeah. Robiongo, bueno, bayogo mukande subscribe ni Rubiongo, yeah, oh. Robiongo, we Rubiongo, mukande subscribe ni Rubiongo, Biongo, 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 mukande subscribe ni Rubiongo. Rubiongo, we Rubiongo, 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 mukande subscribe. Aha none aha turashize noneho. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Nta bwoba ufite. Mana nyagasani, ni iki nacumuye ko? Ni iki nacumuye? Ariko abantu. Ubu koko muranze munyicishije inzara koko? Niko mugabo? Yego. Ese ntiwaje hano? Ese ko mbanze nje gusura umwana wawe, hari ikindi kiba kinzanye? Aho niho nzahera mbicara rero ngo nishe umuntu. Buri gihe muza ngiye kurya, ariko iki gihe cyane ntizahera. Wowe se wifata ukarya uti ntajye muteka kare? Ariko mwagiye mumbabarira. Ubwo rero agahungu n'uri n'agasore niyo simbizi. Njyewe njye ndambiwe gutunga izo nda zanyu, ntabwo nababyaye. Njye ndambiwe guhora njya kurya nkabona muraje. Njye ndakirambiwe. Urubyiruko ntabwo muzayinisha inzara. Ariko muze, ntabwo mbanje kurya mba nabasabye. Aha none. Buri gihe uza saa 6 uje gukora iki? Uje gukora iki? Bajye kureba umwana wawe ngo twige. Papa, ibiryo bya yese mbize. Turashize none papa. Kubyara nabi ni umuvumo. Kiriya nka kiriya nakibwiye ngo bayo nkubwire bayo hano. Ariko ubu koko nkawe nakubwiye, ubu nkawe nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo nagira umuntu uza utamumera ibiryo, ujya uvuga utumye bagenda bamenya ko ngira inda se? Ibyo ushaka kumenya. Nese ko utandabuye ko yaje? Muze, oya, muze. Ariko sha Papa, mushaka kurwana nanjye? Muze, oya. Mushaka kurwana nanjye? Oya. Mfire ibiryo byanjye, njye mfire ibiryo byanjye, ihura nyamare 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 nyamare. Njye nka ziri mu yanjye. Nyamare nkata. Mundakure. Mundakure. Haguruka noneho. Ariko sha. Ariko ubu nta nubwo mugira impuhwe koko. Bagiye kunanuka kubera kumvumba man. Papa Bwere, ubu nagukubita. Aho sha. Bwira nawe. Nanjye si. Nta kurara. Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa. Ndakubwiye ngo n'undi munsi. Ntabwo abakumva impamvu. Urambonera inyana z'inzara muzewe. Buri munsi njya kurya, buri munsi njya kurya, aho vumvye murandemeje. Mushatse kunyica se? He? Mushaka kunyica ugata nk'iki nawe narakwibyariye, nawe ndagukubita rumwe iyo. Mwese mwashinze groupe, njya kurya munsi y'inzu, nkajya kurya barasuhuje. Uzabaze urubyiruko si uko ntenge ngiryanjye nihahiye wembe sire. Mbira mbona. Abanyarwandakazi baramvumba, bamvumba nkande kutwanjye birababaje. Baranzonze. Ya. Rubyo, ndarahira ndupfa uzihamba. Allah.